nkaba mbanza kwisegura cyane ko uyu munsi wahuriyanye n'iminsi mikuru ngira ngo abanyagatolika benshi barabizi, akaba aricyo cyatumye abantu bagenda bazi Sorongo kubera ko bagiye muri byinshi bijyanye n'iminsi mikuru. Nkaba kuri uyu mwanya nk'uko itegeko ryerekeye ikusanyamakuru ribivuga, nkaba ntangije ku mugaragaro inama ya gacaca y'itariki 29 z'ukwa gatanu 2025. Murakoze. Nagira ngo mbasabe mumaze muhaguruke muhagarare twibuka gusabira Abanyarwanda bazitse mu bihugu. Murakoze. Nk'uko mubizi buri cyumweru saa 9 nibwo tugenewe gutangira inama yacu ya gacaca y'akagari ka Rukiyaga. Ariko uyu munsi uretse ko n'ubundi abantu badakunze kubahiriza amasaha cyane, ariko ubu byabaye iby'akarusho kubera yuko buhabaye hari abantu benshi bafite iminsi mikuru. Hari abantu ngo babatijwe n'ababatije abana, abandi barasabwa bagiye mu yindi mihango, ariko ubu ndari umubare wari wuzuye. Twagira ngo dutangire inama, ariko ndongera nsobanurire ibintu bikeya bifitanye na gacaca. Gacaca nk'uko mwese mubizi yashyiriweho kugira ngo igabanye ibibazo by'igihugu cyari gifite bigendanye no kumenya uko gacaca yaba yarateguwe n'uko yashyizwe mu bikorwa, nako itsembabwoko uko byateguwe n'uko ryashyize mu bikorwa. Gukusanya amakuru rero birimo gushakisha nyine umuti uzatuma itsembabwoko ritongera kubaho muri iki gihugu. Muri uko gukusanya amakuru tukamenya ababigizemo uruhare, abateguye itsembabwoko, tukamenya uko ryashyizwe mu bikorwa, tukamenya noneho tugashakisha n'ukuntu nako bikaba byavamo ukuntu abantu abakoze ibyo byaha bakwirega. Muzi ko amagereza menshi yuzuye, dusanga umuco w'Abakinyarwanda nangwa se umuco w'Abanyarwanda gacaca ni yahozeho kera, ikaba yarajyaga irwanya ibintu by'amakimbirane yabaga ari hagati y'imiryango nangwa se y'Abanyarwanda. Ukabona ariyo ngamba yakwihutisha ubutabera muri iki gihugu. Muzi neza yuko ubutabera nabwo bwagize uruhare runini kugira ngo rugende ruhembera itsembabwoko ribe ryarageze aho ryatugejeje. Tukibaza yuko abakoze ibyaha nibamenyekana, tukamenya nuko babikwije mu bantu kugira ngo bagire abayoboke benshi bafatanyije, bizadufasha gushaka umuti binyuze abantu guhanwa, abandi bakirega, abandi bagasaba imbabazi, n'uwakorewe itsembabwoko abacitse ku icumu nabo nibura bakagira icyo cyizere yuko ababahemukiye babigizemo uruhare
kubasaba imbabazi nabo bikaba byabaha ingufu zo gukomeza kubaho mu buzima busanzwe. Tukaba rero turi hano nanone gushakisha amakuru, tukaba twari dufite n'abantu batumiwe, hari bamwe baje abandi ngira ngo ntibaraza, ariko bakaba ari abanyarwanda bari batuye muri ibi bice bya Remera. Twizere yuko bashobora kuduha amakuru afatanye n'ibyabaye kuva muri 90 mu kwezi kwa 10 kugeza muri 94. Harondogoye hari Depite Magari, n'umwe mu bantu ngira ngo bari batuye muri ako gace. Magari Mbuzeho Etienne, ntanze Imana ho umugabo ko ibyo ngiye kuvuga ari ukuri. Banyakubahwa namwe muteraniye hano, yewe natangiye gutura mu kagari ka Bibare mu kwezi kwa Gicurasi muri 1986. Kibanza nubatsemo nagihawe n'umusaza witwa Karamuka, se wabye Mayire na Marciana na Rudasingwa na Byabagamba. Tuhagera twakiriwe n'imiryango ya Narcisse Rudasingwa, n'uwa Innocent Gusenga hari ku Mugano. Nyuma na Antoine Karemangingo yaje kuza ahadusanga hari aho nari ntundu ndavuga abo twari duturanye ni kariya ka zone kacu. Intambara igitangira muri 90 hariya nari ntuye, hari muramu wanjye witwaga Serwakira wakoraga mu Mutara i Nyagatare. Yaje guhungira iwanjye n'umuryango we turahabana. Mu ijoro ry'ikinamico ryo kuwa 4 rishyira wa 5 kwakira muri 90, undi muramu wanjye witwaga Sasita Claudien wari utuye ku Kicukiro hamwe n'umugore we baje gufatwa nabo mu byitso. Nyuma yaho umuturanyi wanjye Kiringiti Innocent yaje kurasirwa imbere yiwe mu mugoroba ataha n'abantu batigeze bamenyekana. Aza kujya kwivuza i Nairobi, natwe dusigarana abana be hariya mu murima mu rugo iwanjye, ndabasigarana kugeza igihe agaruka. Muri iyo minsi nibwo hari umukonse witwaga Karori, hashyizweho ka bariyeri haruguru y'akabutike cy'iwanjye yarindwaga n'abapagasi kugira ngo barinde abantu bagenda nijoro, kuko hari hamaze kuba iyo accident ya Kiraswa rya Kiringiti. Ariko aho ka bariyeri Karora gashyiraho konseye we yavugaga ko arako kurinda ngo inkotanyi. Muri icyo gihe ako ka bariyeri nta nubwo kamazeho icyumweru, ni n'abapagasi bakajyaga. Kubera biriya bibazo maze kuvuga haruguru, je n'umuryango hari iwanjye twatangiye gutotezwa ku mugaragaro n'ubuyobozi, cyane cyane aho nakoraga. Icyo gihe manama yakorwaga aho mu kare aho nakoraga, bavugaga ko umugore wanjye ari ukusanya amafaranga akayashyira inkotanyi ku Murindi ibyumba aho inkotanyi zabaga. Icyo gihe hagati aho ngaho bariya baramu banjye baje guterwa amagronade, bose baraza barwarira iwanjye. Icyo gihe kandi
no kwa data buko hariya mu Bugesera nabo bari bafite ibibazo yuko hari umuhungu wabo witwaga Munyaneza ariwe Turingi nawe yaramaze kujya mu Bugesera nako mu Nkotanyi. Amakuru yaragendaga agahinguka za mu bandi aho twakoranaga bati Magari ni Inkotanyi ni Inyenzi, umugore we ni ukusanya amakuru cyangwa se agafata imisanzu akayishyana mu Nkotanyi. Ubwo ngubwo kubera izo mpamvu zose akazi nakoragaho abankuriye bangaragarizaga ko nta cyizere bafitiye. Ibi nibyo byatumye mu kazi nakoraga muri presidence y'icyo gihe, bisa aho bibyo bita ngo nakoraga mu iperereza icyo gihe. Nababwira ko iyo service y'iperereza nakoragamo yewe nari nshinzwe ikintu cyitwa Bureau Matériel de Transmission. Nta kindi. Bureau Matériel de Transmission ni ukuvuga amatelefoni bakoreshaga, za mobile bakoreshaga, hari iwanjye hari ku nzira nyabagendwa n'abagenda ubu ngubu bagira hari akabutike karimo ibintu byose nkenerwa byo mu rugo n'ibyeri zarahabonekaga. Kabutike gafite metero 5 kuresha metero 4 kuri 5 n'uwajyayo akabona karahari kari ku muhanda. Umunsi umwe haje kuba mitingi hano kuri stade, abantu b'abarwanashyaka b'amashyaka ya MRND baraje icyo gihe, barangije barahiyakirira ndetse bari bafite n'ibendera rya MRND baryekeka ku rugo hariya, barangije barishyura bararitwara baragenda. Abo bantu bari bakunze kuyoborwa n'umugabo witwa Bernard. Bernard atuye hepfo hafi yo kwa Kagimba Ngabo na Tika. Uwo Bernard yari umushoferi yakundaga gutwara kombi, yamanukaga hari iwanjye buri mugoroba. Noneho rero tugaruke ubwo hagati aho ngaho mbaguye ko naje gusezera ku kazi definitivement ku itariki ya 29 Kamena muri 1993 niho nasezeye muri Onze Chaussée. Hari iwanjye nari mfite atelier de menuiserie njya kubaza. Mu gihe cyo kubaza nari nanafashe na credit ya banke BRD, igihe cyo kwishyura kigera nta mafaranga mfite, bituma n'imodoka nari mfite nyigurisha. Muri iyo minsi y'uko kwezi kugeza ryari mbese intambara itangira, ngewe nabaga muri menuiserie wanjye kandi nta n'imodoka nari mfite. Iyo nabaga nkeneye imbaho najyaga gukodesha hariya mu Gakinjiro izikazinzana hari cyangwa bakazingemurira. Ku itariki ya 6 Avril 1994 nari niriwe mu rugo, abana bajyaga ku ishuri bari batwaye icyo gihe na Kiringiti n'umugore wanjye ukora muri banki commerciale, ni nawe wabatahanye muri uwo mugoroba. Uwo mugoroba nakomeje kuhama mu rugo, ni nawo twumvise nimugoroba kuri radio bavuga ko indege ya Habyarimana yahanutse, batanga amabwiriza ko buri muntu ahama mu nzu atagira usohoka. Ubwo ngubwo kuva muri uwo mugoroba abana baratashe baraza, ndumva baranyibukije ko uwo mugoroba bagiye no gusura ku muturanyi Antoine Karemagingo. Bagarutse basanga nicaye kuri kwibaraza ry'iwanjye hariye i Kanombe, nicaye aho ngaho.